Reka twongere tubasuhuze mwese mukomeje kugenda mubana natwe mu makuru n'ibiganiro dukomeje kugenda tubategurira. Batwizere ko aho muherereye hose mumeze neza cyane, tubifurize amahoro y'Imana, imigisha y'Imana, ibyiza by'Imana n'uburinzi bwayo ko byakomeza kugenda bibana namwe. Tuba tugarutse kugenda tureba ibiba bikomeje kugenda bivugwa mu bitangazamakuru, ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibibera aho dutuye. Nge nkaba nkomeje kuba umuhungu wanyu Mr Habu Big Baby Mandi Joke. Ndabakunda cyane. Rero umushyashya, ihutire gukora subscribe cyangwa s'abonner kugira ngo ujye ubasha kubana natwe mu makuru agiye atandukanye tugenda tukugezaho muri aka kanya. Reka tunyarukire mu karere ka Huye turebe ibirimo kuvugwayo, inkuru y'urugomo rwaje kuba rwakorerwa abayobozi bakomeye ku rwego rw'akarere n'umurenge, abayobozi barimo meya w'akarere ka Huye ndetse n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruhashya. Iki gikorwa cy'urugomo cyabaye ubwo abayobozi mu nzego z'ibanze bafatanyije n'inzego z'umutekano bajyaga mu murenge wa Ruhashya bagiye kurwanya inzoga zengerwayo zitemewe n'amategeko. Ubwo rero bageragayo, abaturage batangiye basagarira meya w'aka karere, batangira kumutera amabuye. Ibyo ngibyo birangiye meya amaje kuhava, gitifu w'umurenge yaje kuba yakwigira inama yo kuba yasubirayo agakoresha abaturage inama, ababwira yuko atari byiza kuba bazajya bakorera urugomo abayobozi. Icyo gihe ntabwo byaje kuba byagenda neza, kuko abaturage aho kugira ngo bumve inama meya arimo kubagira, ahubwo batangiye gufata amabuye, batangiye gukubita uyu nguyu gitifu w'umurenge wa Ruhashya, bagira aho bamukomeretsa. Ubuyobozi bwa hariya rero bukaba bwaratangaje yuko hari abatawe muri yombi bakurikiranweho uru rugomo, abandi dore ko ngo bahise banacika barirukanka cyane. Ariko muri uko gucika harimo abafashwe kugira ngo babe babasha gutanga amakuru y'abagize uruhare muri iki gikorwa cy'urugomo, gikorwa navuga yuko kidashimishije, kibabaje cyane. Polisi yo muri iriya ntara nayo ikaba yaratangaje yuko iyo abaturage bagaragaye mu bikorwa nk'ibi by'urugomo, polisi nayo ihita ibyinjiramo kugira ngo ishake buri umwe wese wagize uruhare muri icyo gikorwa. Ubwo rero nyamuneka reka tubagezaho aya makuru, tubabwire yuko atari byiza kuba mwasagarira ubuyobozi. Burya umuyobozi aba ari umuyobozi, uba ugomba kumva icyo akubwira, kandi wakumva bitanakunyuze ntago ari byiza kuba wafata umwanzuro wo kuba wagira gutya ngo ugiye kumutera amabuye, ugiye kumukubita, kuko akenshi bikunze kugira ingaruka ku babikoze, ndetse akaba ari ingaruka mbi cyane. Nyamuneka rero ubwo nababwira yuko amakuru yabyo turakomeza kugenda tuyashakisha kugira ngo tumenye ese ababikoze byarangiye gute, bahawe ibihe bihano, hanyuma tumenye ese uwo muturage wengaga inzoga zitemewe niwe waba warahaye akantu abo baturage kugira ngo basagarire abo bayobozi, cyangwa se ni abaturage bashobora kuba barabyitekerereje. Ibyo byose ni ibintu turimo kugenda ducukumbura, dutegereje ikizava mu iperereza, nk'uko meya w'akarere ka Huye yabitangaje avuga yuko ikizava mu iperereza aricyo kizagaragaza buri kimwe cyose, atabivugaho byinshi, ariko nawe akaba yaremeye yuko ibyo bikorwa byabaye. Ngayo nguko rero, urumva ibyabereye mu karere ka Huye. Nyamuneka twirinde kujya dusagara inzego z'ubuyobozi, kuko akenshi bituma bamwe banabura ubuzima kandi mu buryo butunguranye. Ubwo rero reka njyewe mgane ku musozo mbabwira ko mbakunda. Mushyashya, kora subscribe tujye tubasha kubana umunsi ku wundi. Naho mu kanya mu yandi makuru n'ibindi biganiro ndakomeza kugenda mbagezaho. Ndabakunda cyane.